Yenago ni nkawe nyuma y'uwaro abantu banibye miliyoni ngani miliyoni 200,000 nabo banye bari mu gihugu cya Canada arimo araganira abagore babiri ngo ngabantu ngo twaje tuboreka ngo nyine ngo nguye ngo umukire ngo namwigiye amafaranga mu rumuna akibaza abantu nagurwa kishima ngo ibyo umuntu amafaranga uwo nguri kumbwira Gina ma system wapfuye rest in peace kuri we kubera yuko gakwege naho yagiye mu kuzimana cyamwanga yamubonye yapfuye araserebura kwa kwamwiriye 300,000 wone umunyamakuru bitande Element banza umbe neza naga abanyamakuru mwatangiye kumwihereza narabwiye ukavukira uzi hose murazanga Element uriya Element yahuye n'ingaruka zuko yabaye generation yavuye mu maboko mabi nopuje nakubwiye kuri yabaye umustari nopuje kugira ngo abe umustari byatewe na Tijera Kabendera urabeho ndagiye se nako yinde gatanu urumva kugira mwaka 2012 urumva abantu bari abastari kiragi bose ntago bakiri muri game ariko babaye ba manager basigaye babura abahanzi n'ubukire ubugome babakiremo rwo bashyiramo abandi bana nabo urashaka kugira umve Christophe ugora mu gitondo kwenye nimugoroba bitewe nuko yize mu kigo cya passe agasunikwa na Rebel Talk na Music kina Music nayo utazi ukuntu yashinzwe kina Music ni Rebel yavuye mu mwana w'umukire akajya atanga amafaranga kuri radio ngo ikintu kinwe uyu nguye bita Crema ndabivuga kubera ko ngende umwana w'inyamiramba angaha studio yitangira gukora nabaga ndi kuri studio ndi umwana batuma amatabi Yes, reka nangire mbasuzanye se bifuze kubaza kugwa neza mu muri mudukurikiranye muri benshi mbabwira ngo mukomeze kugwa neza wowe uri mu burengerazuba cyangwa se uri mu majyepfo cyangwa se uri mu burasirazuba tutibagiye n'abantu bo mu majyaruguru cyangwa se amajyepfo mbabwira ngo mukomeze shiraho nakavukiresha shiraho nakavukira ziri hose bakavukire bose yeah tubifurije kugira ngo bagubwe neza babone n'amafaranga kuko bakavukira ushaka gusanga baba barabakena benshi Oye je niko bitekereza. Use ndahangaho nanyenye. Twaje untegeye cyatwahuri hanga. Giravaho gutangira introduction ndahita ngujyana mu mwandiko neza bro. Eh? Munsi wambaye neza kabisa. Eh, nkakavukira mana. Uyu munsi ndi kwibuka mfite inkuru. Kwa kote keza. Uturi neto none wakomyeho. Ugomba gutaho muhire. Kavukire. Hands up. Zero trap. Hands up. You know what it is? Yeah. Ish Kevin ntagarimo. Uranaga rikavukira. Wamuvanye mu cyandiko. Uranaga rikavukira kora ukishi Kevin afite ibyiwe. Bamusanze bitari neza. Yeah. Ahubwo uvuga ngo chaka fela. Chaka fela. Chaka what? Uba fela. Eh. Hey. Chaka fela. Eh. Hey. Yeah, nikavukire nawe mu bicyano uriya. Bamwita Mike Bob na Bodak. How you doing? Neza. Amazina ni Mike Mob official. Aba nakuzi umwandiko. The big producer. The big gangster. Masterling. Zina nka ndi nyamirambo official. Yeah. Ako muire ko mbona mwana utameze neza. Sha meze fresh kabisa. Mabombe ndacyari kuyaturita sky turahuri nawe menye neza ko naje. Ngo musa no byagenze bite wa mfura. Wa kamaruko bavuye akano. Byagenze bite. Muhire. Eh. Nyuma yuko nkubwire yuko by'indirimbo. Ese aka kanya ngarutse mu mwandiko. Ngarutseho. Urabizi ko bera natari inkuru abantu bazibagirwa vuba nje nyite cyandiko irandimbo bita bona petit kwai ba bakakugira iko abyenza we na Bruce Melody mukaganira ni byiza kugira ngo umuntu aguhiture ugoruke mu kibuga neza eh kandi ndagushimiye neza ko witwaye neza muhi yego none ukavukira kakanya nje kuzanira amazina y'abantu tutazi oya na amazina azwi na amazina azwi tutaramenye ariko iki nje gukora mwa amazina y'abantu Ndagira ngo nkwereke ukuntu bajya babona ubustari n'ukuntu bajya babona bavunye bugatuma n'abandi bana bose bazabona ubustari baciye kuri abo bantu bizabagiraho ingaruka kubera ko uru Rwanda turimo sibyo iyo uramutsungire nabi nge ngukurikirana n'ubyarwa rwose yego uyu munsi ashaka kujya nkubwira umuntu bita Tycoon Ndahiro ejo na post inzi video kuri Instagram yanjye Mike Mob Official abantu bavuga amagambo cyane uyu nguyu ndaza kumukubwiraho kubwira ko ni umuntu ita Bacti urumva yego back to ingwe ngubwe ndi buntu bita ngo muyoboke sibyo ejo ndi yatwaye award turaza kumuga rekera aho ngaho raje kubwira ndakubwira neza impamvu ugiye kugira uvuga ngo yatwaye award award se nawe imuhaye wotanga award
cyangwa bayimuhaye wari uhari wemo bamuganiriza no kuri pe nago narimbare ubuzika ari mu manager nyine yego niko nabafana mwese muzi ndashaka kugira ngo bashyire mwandiko mbabwira ngo Mike Mob ndi hano official mwitegure neza nyamirambo tujye kwitwika tugende kavuke utaza no kubatindira muri mundi bamadani uyu munsi ndashaje kumuzana umuntu bitango Tycoon Ndahiro Tycoon Ndahiro basise umunyamakuru nago tumuze aceceka muhire Tycoon Ndahiro Tycoon Ndahiro uyu nguyu yabere kibaza abantu wa mungani wa kino kiringa cyo kuri Twitter ngo nakasa mutwe uyu ntagara akasa mutwe uyu ni ikibazo muri societe kwera ko umuntu bitaskay tu urumva n'umuntu uta Tycoon Ndahiro icyo bitango Sam Jean yego ni ingero zimwe nagoreza abantu basa nabajya guhuruka bite nuko nakubwiye ko skay tu nyuma yuko inyamiramba hanga birangira cyuruza imyenda bikanga urumva Tycoon uyu nguyu nawe byagenze gutyo Tycoon uyu nguyu nakazi yagiraga yewe yabaga no mu bintu by'imipira cyane biza kurangira akinye diru cop utazi kunuza imeze kuko abonye ko ni ngo yizeye zite kunusa nkayo ziziritse byano byabo bya gikobwa urumva ukuntu akwinjira akakwereka uburyo uzabona amafaranga kuzagera gaciro barayimukoreye koko ikibuno baratobagura urumva ahantu byarangiriye byarangiye tujye kuri chapitre bitango TV 10 ibaze kugira ngo umuntu utagira gahana barizwa uje kubona umunye kuri TV 10 TV 10 televiziyo mu Rwanda hafi kimwe cyakaye uruki gihugu kireba kitegereza bigatuma mvuga ngo kavukiraho ziri hose zitonde kubereko ibintu bagushukisha ndabizi neza birakora ariko iyo birangiye ubimbura mukoro mu gihugu kabara n'umwana yabaye umunyamakuru kuri TV 10 nese nabyo ndagira ngo nkubwire ko ubita Tycoon Ndahiro urumva nyuma yaho agiye kuri TV 10 agakorayo bagasanga nta bushobozi afite nabantu bakamwinuba akazi bagakamwe namu uri ari imbura iki yakoze kuri TV 10 woruze yakoraga ibiganiro se ibiganiro se biye byafashe igihugu bahise bavuga ngo barakwirukana none kuki bamwirukanye ni waruhari uko nyine babonye abandi bantu babonye nta kinashoboye babona ni imbura mukoro bamwirukana ku kazi nuko bimeze ubwo arajengetse birangira abantu bamuhaye kizere bitewe nuko bari bamukora bira bintu ndakubwira ngo Sky tu n'abantu hano batandukanye kubera ko n'abantu bari imbobo bahabwa amazina kubera ko n'uyu nguwe wabonye bitakamaro bishutiwe agenda avuga ngo urumva niba ufite indaya yawe yabuze ikintu ikora yizere tujya akazi ako ko muzi kwa legend wuhe ariko ari kukubwira bagata nkubwira ngo societe wakuriyemo ni kugira wowe tugata dutangira hangaha muri mundi baba deni uyu munsi ngiye gutangubwira umuta bakti ese bakti ariko bakti umva se mubwire bakti cece kamaze mubwire indirimbo yihe indi ni umuntu anarongoye turabimenya muhire ehe gwa mwaka wa 2012 icyo gihe nasikageraga mu biryogo ngewe ari umunsi cyaza icyo gihe nibwo umuntu bita Juno Ma System yare kuri top rest in peace kwako yatuvuyemo uyu yari maravuga amwumvisha se gakwege gakwege yagenze bite yandi ya amafaranga yanjye ubakoze iki ukimara kumva ko yapfuye nra celebrate kwa ni kigwajwe urwango mwagiye murema gwakure muri societe mufata mukanga abantu umva nkubwire muhire ibindi kukubwira societe bagiye barema gakwege uri kubona ngaho watumiye ku televiziyo yawe yarababaye ute n'ibintu wamukoreye ntago nyenje kugira ngo nkwereke abantu beza atari beza ise yaguze ngiye twari kugura ikibanza nuza umva nkubwire ariko gakwege byagenze ariko ntago ushaka kunkura umwana kuko ushaka kunsubizamo twikomereza wa uwo nguri kumbwira Juno Ma System wapfuye rest in peace kuri we kubera yuko gakwege naho yagiye mu kuzima na cyamwanga yamubonye yarapfuye araserebura kubera ko amwiriye 300,000 wari umunyamakuru bitande Paxson umunyamakuru ushuti yanyu nkubwire ngo kavukire ibintu mwagiye mukora byagiye byangiza sosiyete mwakuriyemo mpaka na nisa kandi u Rwanda turi kuvuga ubumwe unyange cyangwa nkunde Mike Mob ndakuze ntagufite aho urutuje bakti uyu nguyu bitewe nuko mwaka 2012 urumva haje igihuha cyuko asigaye arwagiswako bitewe nuko akunda guteraho cyane icyo gihuha abantu bakibajeho cyane umva ngubwire icyo gihuha cyabaye icyo gihe nta mapro zakigaragazaga yuko ibyo byabaye niyo mpamvu nkita igihuha nanjye ariko bakti ibyo rimaze kuvugwa nibwo amazina yatangirwaga mu nyamakuru cyane icyo gihe ngiye gutangira umwaka w'2008 nkubwire umuntu bita ngo Sparks we na Bakti indirimbo bagiye bakora zahuzaga ubumwe bitewe nuko Bakti yagize n'amahirwe kuyiyo buriya yize na production arayize yego
bakti kintu cyamubayeho ni ihungabana uwabaye umuhanza akabona producer yakoze ibishoboka byose kugira ngo abantu bare ko amubona biranga iki gihe abanyamakuru bagezweho ndavuga ingo wagiye muri America ni ingo waje kurwana cyangwa cyo bita ikigano cy'urubyiruko cyabaga icyo gihe bakitaga ngukira uyu muniga ndamwibagiye uwari umunyamakuru mana wagiye muri America eh ari sudise urakoze cyane yaranarwanje gi igihe Tom Cruise bari bamaze gukora igitaramo avuye kuri stade Nyamirambo yego niba ubizi neza icyo gihe niko bakti yashatsweho yakora ibyo byose ngo ikundi abantu bari muri jenasimwe ba King James baramamaye we biranga bimaze kwanga bituma uyu muntu bita bakti atekereza avuga ngo nakora itangaza makuru bakti mukora itangaza makuru yagize amahirwe ricamo yataka ikintu bita media y'urubyiruko rero ibaze bugome bakugiriye muva muri iyo myaka yose abo bantu sibyo imyaka 10 irashize turi mwaka 2024 yego kuva icyo gihe n'isaha uracyafite ubugome ibintu bagukoreye bitewe nuko wagiye bakwima ama interview bakwima ibikorwa bya bizima aka kanya hanga twicaye hanga mana Mike Mobu ndi kukubwira ngo ukwiye guhindura ugatekereza neza ko muri mama deni wicayemo we naka kantu mwagiye muzana k'igikorwa bita ngo ni Darina fake ngo Darina Ibi bintu mwe murakora igihugu muzi ko muri kubaka kandi mwe murasenya Unyange nge ntago nkwita yo man Nange ndu mu producer mugenzi wawe ariko ibi ngiye nge nabikoze kwa rubyiruko rwa ngenzi rwanje Yego Ugomba guhaguruka tekereza yuko urukundo nta nkunda Nange ntago narugukunda Warufite ubushobozi bwose pe kuba wakanga abantu bitewe nuko nabugeza gukina Ndeta nkubwira ingo bita Philipita Cyano ese ko yakoye kuyowe n'undi urashaka kumuvuga Ntago ntago ndamucaho nigendera Philipita nyuma yaho abantu babonye yuko ufite ubushobozi bakwinjiza mu itangaza makuru abantu wibye amafaranga naba baraperi barimo usiga ukunda Zotrap narabibonye oya Zotrap ndakubwiza ukuri yari niko avukira ikwiye guhabwa amahirwe kuko iri kuri presentinga n'ukunda bashari n'ukunda betray wose uriye wisize inzara bakemera kumurongora ese bushari kwa umustari ninde muntu azanye muri game Bushari ko agize ubustari ngenda gushima nchinge hehe wena uri kavuki wari umwanda ariko warakuza uri ikunda ugomba kumenya yuko ibyo wafishe byose ibyo wafite byose nta kintu byakumarira udafite bagenza bamusangira mwaba baranye wagakwiye kugenda ugashaka gatonyanga mukaganira kuko kaboroga yamaze kuba umustari unasanga umutana kundana bitwa yungu ni kuvuga bita kaboroga wagiye muri yingi emotion moshe turabizi neza ko abatinge nta kintu bagiye cyubuntu bidatinze rero nshobora kubona post inzi foto wayimanitse uwo ninde kaboroga ndi kubwira betray urumva kandi nkubwiza ukuri tayikuni na escobar na estrev cost baragusuhuza betray we ndabikurabuye baramutashya ngenda baragutashya kwera ko urwo rwango na nisa baracyarufite ngiye nkubwira amandi kumwe nabo bigahita ngaruka kuri uyu muntu rero twikomereze kavuke ndacyari kukubwira ngiye nta mikino mfite mana Ubaka kanya umuntu njye gukwereka wundi uyu nguyu bita bakti bakti urwo rwango rwose nakubwiye kuva mu mwaka wa 2012 bintu munane kuzaba kugira ni saha urwo rwango warukuriyemo rurakora rurazamuka aba producer nka Mas Beat aba producer nka Mike Mob aba producer nka Bio Beat babiguyemo a producer nka ba nkwingo mu Kamenge uri kuzana ama producer mu Kamenge wowe nabahere ni Kamenge na ni Nyamirambo ni kavukira iriya bro ehe ese kuki nakubwira producer y'umusanze nuko ntago mbaze ndavuga bonze kandi bafite ibikorwa bizima nibuze guturuka imusanze ngewe wigira ikiba cyo kunyandikira ufite ikibazo cy'inyandikira ngewe unyereke ibikorwa byawe nk'u presenting ntago nzamera nk'aba producer barimo barazana baza bakora ikorwa ugasanga afashe indirimbo ya Bruce Melody urumva cyase afashe indirimbo ya Juno kizigenza ayuje n'indirimbo y'umwana bibye bira bintu rebe neza barimo barakubeshya na G Bruce yabaye mu producer umva G Bruce kandi bavugaga ngo yatwaraga umuhino wa sine wiki Yose nagubiye nako ngo sine mutwazaga muhino. Ibyo ni kamaro amusukora bivuze. Ndakubwiza ukuri aba bantu mwagiye muzana muri game ni kibazo. Fondation mu Kinyarwanda ipfuye rubi. Fondation mu Kinyarwanda nta hantu ihagaze. Kubera yuko uyu muyoboke ari ku isonga ry'ibintu byose. Yatwaye wa deje wundi muri Kenya. Ngiye kubikubwira rero. Muyoboke uyu nguyu byari bigoranye kugira ngo umuntu nk'uyu ngutarize, sibyo? Udafite ubushobozi ko yakora ibintu birenze adafite na art n'igikundo mu bantu ngwamukunda manaje twese dukunda cyangwa byari bigoranye kuva kiragihe kuko Medina de Ben je barimbaga muyo kinagoshoba ko yaririmba kuko nigeze nabigerageza uyu nguyu yari umuntu ufite itekerezo gusa
atekereza yuko urubyiruko ufite ibitekerezo nk'ibindi rwo kujya baririmbe yarukoresha icyo rya bakaricuruza afata babandi bingenzi bishutize biganye urebe neza abanyamakuru akora kuri Kiss FM ni inshutize na abantu biganye na abantu bagiye baca mu bigo bimwe media nyarwanda irimo ikivandimwe ntago irimo umuziki ntago arimo tala harimo ikintu bitanga ubushuti bw'inshuti yanjye harimo umuntu ngushuti yanjye even na Kiss FM baricara bakabivuga umuntu agafata imbaga kininwe kora mu gitoko ya nimugoroba ibyo bintu ntago watestinze even nabanga bagiye bashaka kugira ngo bakore ku support abayemerene bari gusupportinga abapeti ntago rwa rukundo ruriye nuko kugera mu kwashigano kimwe amujugunya bimbogo ese kigana zakira ati imyaka 10 twakomeje wowe mu diaspora uri hanze ugafata ibicero kohereza kuri uyu muntu uri gufata ngo fireman ukamaze miliyoni mwabahaye bari abantu mwabona ko bazikwiriye bari abantu umuntu avuye muri rehab sibyo umuntu uvuye muri rehabilitation nibyo ndagize akene kugira ngo abeho neza yondorwe ariko muhire nyumva ira rehabilitation rehabilitation nkiri umuntu avaye maze kugira ikintu tango traumatism rehability icyo bita kugira ngo umuntu agorogwe mu bitekerezo byere kuri areva nawe yaje byivuga ati ibintu bankoreye ntago nabikunze bayita rehab yego kavukira uri hose ndagira ngo wirinde ibi bintu niba gufatira mu itabu kajyara ahantu kakubayeho naye mbabona basakujyana ababanzi banje bari kungireka ikintu bititabi ntago njye uramfata ndo ndacoma ntago ncomana nabwo gaswere unyange ntago njye mbyitayeho ibindi gukora nukubera urukundo njye namaze kubera ko kwicara muri studio ntago bihagije kuba nako ndirimbo yagora mu gitoko ya nimugoroba ntago bihagije ibi bintu ntago bihagije kubera ko umwana akora indirimbo mu gitondo ejo aragaruka akambwira ngo se kwa ndirimbo twayikoze kaba itagizagera kandi urayikoze ubwira ko izamenyekana byagenze bite ngomba guhaguruka ngafatira mbe nkabwira nti baca muri inzira umuntu ntago yamukira ntuzabiceceke gakwegera icyo ndi kukubwira umuntu ntago yamukira ntuzaceceke kubera yuko izi ni inyungu za rubanda wowe ejo mu gitondo numara gukura urumva urubyiruko ruzakomoka rwose ruzakuka rufite umutima mubi nkongu izi ni imbaraga z'urubyiruko yego bigata bingara kuri umuntu utabakti rero bati bitewe nuko hari hari umuntu utamuyoboke urumva uko muyoboke rero akora n'umuntu utabagenzi Bernard urumva aba ngaho kare abantu maze kugira amazina akobe mu gihugu simbagura inzira ngiye sinyangura inzira sindibe nkafata ku mavuta ariko Imana igira amaboko koko fata ku mavuta bro fata ku mavuta wo bavuga ngo 155 m ngo studio ifite ibitekerezo bipfuye barakubonye bareba ugamba yivugisha cyangwa puje naragiye kumufungisha ejo ni twabisomye mu barareba neza baravuga tufata barakizirika nashaka bakizirike barareba rekurikira kwivugisha ngo urambe kuvuze ngo 155 m ngo turaza zgwaruke ngo no tukuhereke kubita ibicene mu maso rekura arararanganya amaso abona nta muntu mureba arabito uwimana ariko gwaramufungishije umva nkubwire nashaka mufungishe ningagari kimwe nawe kuko amafaranga bamuhaye ari amafaranga kwiye no gufungisha umuntu muhire Johnson rubanze umve neza igikorwa kibi nta hantu kikugeza nge Mike Bob ndakubwira ibi ngibi bitewe nuko nararebye nsanga ngemeze nkuri kurya amafaranga y'ubuntu kuba nahaguruka ngiye mvugira umuntu uri hasi ku muhanda angaha mwe ba despo mufata amafaranga akayakoreza abakire mwakwiye kuba muyanzanira cyase mukareza ababana eh urutanye kuvuga King James kano kanya King James namuvugamo ikejo ntago ibyo barimo baravuga we ntago yabyihakanye gafite uruganda rw'ifu yarabivuze umuhire umva nkubwire yaravuze ngo yaravuze muhire ubwe King James yarivugiye ibintu ngiye bandega ndabyemera kandi nitegwe kuzamwishya amafaranga ye iryo bita business umupati na business nashaka rucuruze suruga se yarwisumbi miliyoni 200 sohora zifite yo ufite ikibazo cyo kwari gusubisha uruganda rwo kumwega abanyamakuru meze nka satani yabahanze mu mushaka kugira ngo byose mu byangize wewe bane gindirimbo kwanza narije amafuta nawe twikomereza ubwo naribi gutangira kuba musubye hehe ubwo ndu mujura naribi muri mundi mama deni aka kanya ndahita ngora kuri chapitre uyu muntu bita muyoboke kugira ngo umenye neza urwango bakta mwanga bara n'abantu badahuza akita afite umugore agenda wowe uba nkubwire ndaza byose rero kubwira iby'abagore be aha ibyo suye ngo utabizi bakti yararongo buriye uriya yararongo ntago ugeza ko rubukwe bitewe nuko bakti urumva yesu umuntu umugabo arongo gute wowe gushaka gusugura abantu kuva icyo gihe cyose bakti yakwije amafaranga yibwe amafaranga na o bakti ntago yamujye amafaranga nako kuva bakti icyo gihe muyoboke yamwangira ku mukindirimbo cyangwa abafashe kuko ikintu ushaka kubwira ndahera kuri fondasiyo bakti ni umunyamakuru mwiza uzabaza muyoboke ahubwo aramwanga ndabona uri wowe ushaka kumwanga ahubwo muyoboke uyu nguyu ni umuntu wazakira ibitango rebels
Uyu n'umuntu waze kibita ngo rebels. Bone ni yande man. Urumva? Yego. Muyoboke ni umuntu waze kibita ngo rebels mu Rwanda. Ni manager w'abahanzi. Nabaga wahanzi by'amarebo ni wabizanye kugira ngo abantu fata abanzi babasinyishe. Ni wabizanye. Kandi abasinyisha n'ano mafaranga urizo kubona mu byo bintu muhirere bahano. Ayo mafaranga yose batwaye cyase yagiye habwa abana giye supporting. Support ya moyo gidoro kuniteye. Muyoboke arakubwira ngo zana amafaranga yawe. Ndaya managing. Bivuga ngo uri shooting audio, ushooting na video, none nagufasha kugira ngo abanyamakuru akubone. Ariko amafaranga azavamo muyagabane. Ibyo numva ari bitekerezo. Uzo amafaranga audio bashootingira. Aka kanya bigeze ku cyo bita miliyoni 5 cyangwa 6. Element zeko byamunaniye. Element banze umbe neza. Naga abanyamakuru mwatanye kumwihereza. Narabwiye ukavukira uzi hose murazanga. Element uriya element yahuye n'ingaruka zuko yabaye generation yavuye mu maboko mabi. No puja nakubwiye kuri yabaye umustari. No puja kugira ngo abe umustari byatewe na Tijera Kabendera. Urabeho ndagese na 2025 urumva kugira mwaka 2012 urumva. Abantu barabastari kiragi. Boss na ntago bakiri muri game. Ariko babaye ba manager. Basigaye babura bahanze. Mu bukire ubugome babakiremo rwo bashyira abandi bana nabo. Urabeho ndagiye. Yo ntagiswa kungwaye man. Yo ntagiswa kungwaye n'uza kuzana amagara. Yize nawe ndenganya. Mana mbabari muyoboke umurubya muyoboke uyu nguye kugira ngo umustari ni manager w'abahanzo kugira ngo umustari kugira umumenye neza byasabye kugira ngo abanza kuri cyo bita connection kavukire ntago mwadukunze mu kitubona urashaka kugira umve Christophe gora mu gitoro kwenye nimugoroba bitewe nuko yize mu kigo cya passe agasunikwa na Rebel Talk na music kina music nayo tazi ukuntu yashinzwe kina music ni Rebel yavuye mu mwana wo mukire akajyatanga amafaranga kuri radio ngikindi kintu uyu nguye bita crema ndabivuga kwera ko ngende umwana n'inyamiramba ngaha studio yatangira gukora nabaga ndi kuri studio ndumwana batuma amatabe nabaga mpari ngende asikaje mu cyasi bivuge ndabize ariko ngende ushaka kubyanga narasikyagaga nabaga bihakana kavukira ngo nabaga bavuke muri karabaye cyase ni batuye nawe DJ Brian ubyibuke neza nge ntago mpisha amagambo urabizi wari uhari mukagimira amatangaza makuru mukigira abantu beza nge bya ibaza ko ibintu nge bibona bikandya ahantu mana mitungwa ko kuri umuntu itamuye bake sindarangiza cyega ko namwibagiye. Woke ni manager w'abahanzi ariko abaye. Muyoboke uva kubwira nashaka kubwa kuyoboga ufite uko muyobora ndakubona nabwo ngubwo. Murayoborana. Muyoboke iyo nguri kuvuga urumva? Nyuma yo kugira ngo yange bakti byarangiye indirimbo ze zibuze. Yari umuhanzi mwiza. Indirimbo ze na muntu ari umuntu. Yagiye no muri video. Ahubwo cyane amahirwe muyoboke urumva kubera yuko ikiti w'abari mani mwara. Ni machozi. Umva nkubwire kubera ko babanze bose niwe gutanga spaxi. Urumva bakoraga ibirimbo by'umwanda by'ibiswahire bitumvuga mu Rwanda ngaho urumva neza naga bwiza. Asi ni igiswahire kandi nawe nacyuze. Ukomeza nyine ushaje ngize nyamakuru mushaka. Ngo muturwane ibiswahire ngo utarwane ibiswahire. Yeso igiswahire. I don't need that fucking language bro. Nje vuga ikinyarwanda nje ndikavuga. Ubwo rurimi rumwe nyine nk'ihene nese mbikoreho iki? Sawa nyine tukikomereza. Abanyamakuru satani wabaritse muno wa hema. Twikomereza. Yeso zigiswa n'igihe umuntu eragende vitamine mbabonye kandi bizagukora ndeta nkomeza nkubwira ngo uyu nguye umuyoboke nyuma yo kugira ngo ibintu bye abone yuko bimaze gusuccessinga Medina Depend bate bajya hanze byatumye abahanzi basigiye mu Rwanda hanga batekereza ikindi kintu bakora kitari umuziki bakta babaye umunyamakuru mu gukora ibiganiro yatangiye kugira gukora ibiganiro ameze nk'ari gutungura abahanzi ariko urebe neza ibiganiro atungura abahanzi nuko kugira ngo abahanzi batamukunzeza barwana icyo gihe bari baramenyekanye abahanzi bari baramenyekanye icyo gihe ndavuga ko bita Maji Amaji the Black aka kanya wabaye umuhanzi umva nkubwire Amaji wari umuhanzi icyo gihe aka kanya byarangiye ubuhanzi bwe bwabaye umwanda atangiye kugira ibiganiro urebe neza Young Grace w'icyo gihe akaba ari umukobwa urasamajwe n'abantu benshi kugira ngo akunde muri platform amaze kuyibona akakanya cyane yamufiri ubuzima yuko uwo muzika ntashaka kuvuga uwo muzika nta kintu uvuze kuko arimo akora ibiganiro saka kanya arimo gupremiere ngo nusa video ye cyangwa se ndirimbo ye cyangwa premiere ngiyi ndirimbo cyaje gusa yese ko nandi ndirimbo ufite ushaka kumenya ko ngo ngiye kwica miliyoni se cyane yuda ako mwaje mugi mutima wa kimuntu ahubwo warayishye ndinze baso ari post mugi mugi mutima wa kimuntu mugira mubwira skeleton nguwo mumubwira ngo aya magambo rwo mwabwira mutakira ugende kiganu yakoranye urumva we nungi bita Jesus Christ windambi kandi uzaba umukomanga nzuki umva mubwira nje ntago nje nkomba ngi nzuki uyu ngo ntago ari mwari kuganira hariya Jesus Christ akuri kiganiro akavuga ngo ntagabiza kumuvugamo ngo cyangwa ngo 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 Jesus Christ uyu nguyu yaje bitewe n'ukabona urugiriko rwagiye ruzamo uyu ngo ntago arazi nibyo arimo arakora byari byo aba n'abantu bagiye hanze bakabona amafaranga nyuma yo kugaruka ngo asanga ibitekerezo bazanye nibyo kugira ngo urugiriko rukunde rushwane rwatakana rumarane urwo rwango muri kuduhereza tuzarukorana paka turinze dusaza ubyitegure neza muhere generation z'abana nzugi we tangiye kugira ntago ndi gukomanga nzugi ntaho mu ndo ndasaba ngewe ni nagusaba uzanye mega square
singukunda biragukoraho singukunda shumi eh nago gukunda muhe nushaka kunyange nari nari yitiye tubana nk'imiriro tu ugico nange nceho usara kubiye ko ningucurwa yata nkurivu twikomereze kavuki twikomereze ubutangu ndasubundi nta kibazo nyine reka rigarukiye mu mwandiko abanyarwanda yego uyu muyoboke nyuma yamaze kurwanya umuntu tabakti bakta akagira imana ikinyamakuru kikamukunda byarangiye agize ingwara yo gukunda abakobwa cyane abagore n'abantu bagira bituma myiza cyeka amazi kugira abo n'abantu bagira bituma myiza bahise bamurongora eko yagiye hanze bahise bamurongora bamaze kumurongora ajya hanze ukumara kujya hanze ubukobwa bugenda neza aragenda kujya kagaragara kuriye gusa ariko afite ikibazo kiwe cyuko umuryango utamukunze nawe neza nyihangane ushaka kano bagumirwa ntago mbikubwiye ndakubwira amakuru ka kanyaye uyu nguyu akakanya bitewe no kubaza neza ko na kariyeri ikintu kizimaze gukora byatumye havuka abandi bana bameze nkawe ndakubwira ngo utetaye kuni ndahiro muhire ibi ndikubwira aya namarira ava mu yandi marira ubirebe neza aha ntago urikubwira ngo ukunde umugenzi wawe kubera yuko nutiga kumukunda bitewe na sowaso muri mugenzi ntago uzaza ndikubwire situation urimo yagatumye ukunda mugenzi wa muhire intagara wrong story ni true story ibyo ndikubwira bite fact batamaze kumunyamakuru yagize icyo ashaka no mugoro hanze aramurongora bahita bajya hanze cyano big town birwa gatungura abantu murebe neza ibiganiro akoraga ngo uje umupfumu ngo ugera gakaroga abantu ngo uje abantu ngo bagurukeye ijuru amazi biri no sense nta manzi mu muntu yigeze afataga za marashye kuri trend nta muntu yigeze supporting amugire amushyira iki ku kindi kintu ashya muhindura level ahubwo bafashe n'abafite platform nzima ndavuga ngo itanyaxo bamusubiza kuri wese yiracitse negeze ko sevuye kuri cyaka cyaka nkubwire nyaxo ni imbaraga mbi bitenduka abantu yahuye nabo bamwice calibre asubira hasi uyu ne bact ndi kukubwira na patino yari icyari ndakubwira bwimbira patino patino ajya kwicaza na skate ubicara bitewe nuko bafite ibyo bakoranye nge ntago ndongorwa mu kibune ko nakubwiye muhi ndakumva nta numuntu ngiye nkeza mana ndakumva akavuye uyu muntu uri kubwira hanga bita bact yangijwe no muntu tamuyoboke bact no nguyu yangiza urundi rubyiruko urubyiruko ngiye kubwira yangije harimo ngo iteta ikundahiro tayikundahiro nyuma yo kubona ko nta bushobozi na kimwe afite kugira ngo ajye akora ku nyamakuru byamusabye kujya mu cyiciro cy'abanyamakuru ajya kuri TV10 bamutigitiye agezeyo biranga aragaruka akora ikintu cy'amanyanga kibi cyane iyi cyane muri kubona gukora utanga uptrend azengurura igihugu afata abahanzi iranagara support ari kubahereza kubera ko nta musa kwa nyina kanyombya amubaza kuri kuri Wiz Khalifa ntabwo bibonye iki kintu nibyo nyina agomba gukora fuck you nyine bajye gufakingana I don't give a fuck my nigga yego iyi ni nkuri kwisubiramo nutiga kugira ngo ugire urukundo umugenzi wawe ntago azigera ruguhereza naje kubona ko ngiye bindonda ko ndi kurya amafaranga y'abahanzi muri studio ibintu bizangaruka imyaka ngiye ntazi niyo mpamvu nshaka ndakubwira ibi ngibi bro niyo mpamvu uzapfunakinnye hubu ntari bingiye ndi umukere ndabizi imana sawa sene ndakubwira ko na telefone mfite ngiye nta kibazo mfite tu na telefone mfite nunabyanga urumva uzabyihore kubera ko ngiye ntago ikibazo cyane ukomeze uri kavugira nakavugira ugira telefone fuck you nari bi ngiye buzimaga ntago nshinge kuri telefone mana sawa tusha ryanjye ariko rero mana cyo ko ngifite cyo turashaka dore ngiya 0.8 mirongo ingahe dore ngiya iyo mpamagara urambona mana mwe mukeka ko ubustari bushingiye kuri telefone wowe ndumva iPhone ya iPhone 15 nigezweho nge mfite telefone gatushe kandi nta hantu wancikira nge ndu mukena I'm fucking broke but I feel satisfied there's no problem for that you know you are satisfied yeah I'm satisfied for myself that's why I'm come here as you, you know, as you bro bro what as you broke no I don't broke bro you are I teach yeah I'm not entertaining some people you are satisfied as a broke person. Broke you mean the blocking to broke be broke person yeah I'm not a broke but you know if you wanna say I'm broke fuck yourself I don't give a fuck you gonna take how you feel man I'm not joking ndabwira buri munsi uri hanze uri kohereza amafaranga kohereza abantu b'abakire ngo bari gufasha abantu b'abakeneye ahangaha amafaranga wohereza ni makenya ndeta nkujyana kuri uyu muntu bitayago wavuze ko arimo arasapotinga abantu amafaranga ubatanze abarafasha abantu bagiye bafashwa ni abantu bameze nk'aba ngaba bita ngo kikicyo ariyo kiravuga ngo cyatutse abantu ngo waburyo iki ngiki bita ngo nayago ba ngo ikibazo bamwitande uyu munyamakuru bamwitande inde umunyamakuru batutse unakwinga batutse ni jihad
simuvuga mu izina. Wowe naraguhamagaye maze kuguhamagara urambwira ngo uraza gutanga umva jihad ngiye naraguhamagara urambwira ngo waza kuri president ngibintu. Kubera yuko urugyiruko nkanje dukeneye kugira ngo tugere ivugiro. Ibi dukora ni entertainment abana bitendeza ubuzima bwo kugira kuri entertainment nta kintu kimwe yohagazeho. Biteruka abanyamakuru muri mu murakoje ibiganiro. Mushaka abantu baterane ibyuma n'abantu barwanye. Ndi ndaye cyuzu igituba kuvera mu itoro kwa nimugoroba. Ngo kamara ngo avumbe ngo ni business inde. Cyakira gukati. Ntuzambira ndaya. Reko kunona post nzira foto. Cyakoze dumba we umva nkubwiza ukuri. Igiswa kukitegorekera gutegereje. Uko uzomba mukura umenye neza ko Mike Bob ndonda kubara gaswere. Igisura uzatanye gutonyokera. Bro nzagucaho na mama ye. Nzagukora. Nzagucaho na mama ye. Bro umuhani bafite abaswera. Tayikuni ndahiro nyuma yo kugira ngo akore ikinyamakuru bitango uptrend nta gusuka ikinyamakuru kuna kibonye byagenze. Kavukirira amamagara. Sorry gatundaza kugisha ni stromaye. Urumva? Urumva? Bari kukwishyuza. Kwa indi nyishyuza singera deni mbamabantu. Urumva? Kavukiri kubona hanga zose ziri kumamagara nuko zigifitemo ikizere ifite ikizere naho ufite ikizere ko wabona nk'umuntu wa representinga. Mamagara unambira ibitekerezo byawe ngiye ngufashe. Ndagusupportinga nakira kimwe ngendeyo ndakubwiza ukuri. Yego. Aka kandi ndakubwira umutata ikuri ndahiro. Ikinyamakuru kubona up to ndarimo arakorera. Ni ikinyamakuru yibye. Tumuzi muri Jazz Comedy. Ni ikinyamakuru yibye. Jazz Comedy kugira ajye mahari ahantu. Ibaza umuntu abaye umunyamakuru bikarangira agera gukina comedy. Useless. Yashatse ahantu hamwe yakwicara ngo buri kintu akora kimugira akamaro arakibura. Tayikuni ndahiro. Uri kuzanguruka igihugu cyose bajeskiza binda bakagutubwira kuko abangaba n'ubundi ni batinye guhamagara indaya zicuruza ngo baziganirize. Jeskiza naje kumbwira ngo ngiye mfite igitekerezo cy'uko nakora umuziki wanjye ndi kwenda Silvizo uraturewe tubonamo ibigoryi. Kandi Silvizo akaba yamusupportinze. Nyuma yo kugira ngo umusupportinge byarangiye mutaye mushaka. Ceceka ibyo mvuga se ntabwo mbizi ngewe. Amzos ubyibuka neza nabaga mari muri mutego indirimbo n'ibitekerezo byanjye ngiye nabibahaga. Nge nari producer bro. Iki gende kukubwira ibyo ngibyo. Bit kirambire ko mona hariya ibintu byamubaye ntago bize. Nabane se bari kubona hariya kugira ba star byaragoranye bro. Abantu bose bari barabanze kandi abonye kure bara ba star. Ko bari mu star wowe kuki utigeze uhaguruka gufasha umuntu wawe? Ngo wagiye ngo muri ngo bitaramo by'abantu bakire ngo sugiye sokira iryo gwagiye. Nari bakakana nawe ndaje nkure abantu giye kwicara. Uri ko ari umuntu aza kuvuga neza. Uru n'urwango mwagiye muzana kandi abantu muharuzaniye bazabanga forever. Don't fuck with me. Ibimumo yarema ni indwara muzagenda n'ahantu hose zikazirwa zibarya. Nta muntu wakugemura nta muntu wagukina gufasha. Ngurankunze, umunze mu kisebe rwo kujya kwandika kuri Instagram ngurankunze. Nacyo uri cyo ngiye. Wimfasha. Niba nacyo ndicyo waka kanya. Tuzabira mu myaka itatu igiye kuza. Nge ntago ni nkawe. Nge ntago ni nkawe. Nyuma y'uwara abantu banibye miliyoni ingana miliyoni 200,000. Nabo banye bari mu gihugu cya Canada barimo baraganira abagore babiri ngo ngabantu ngo twagiye tuboreka ngo nyine ngo uyu ngo umukire ngo namwibye amafaranga umira umuntu akibaza umuntu ahaguruka akishima ngo ibyo umuntu amafaranga. Kubera ko aziko n'amategeko ya muhana nta n'umuntu amukurikirana nta n'umuntu wamufashaga muganiriza mugira ibitekerezo bizima. Abantu mwese mwabashyize imitekerezo kugira ngo nubona bakuriye ubucecece. What the fuck is that? Iyo umuntu atakwanze akubika mu mutima we uze gufasha ijambo ngo amugaca nk'urwa mugahura ahita guhina. Esko bano wambwiye ngo kura ko ngo kura ngo ni ngo kura poneri kasto ngo ugo twe gato baguhina amavi. Shara turi Escobar Cubano abanga ndi kubwira ngo nabantu banshuti ngo niyo ngo bitango bakte banyushutize ni shuti za bakte ariko nakino bamariye. Nta muhanzi bigeze bakorana ndavuga ngo abasbax ibyo zakora muziki ngazaguka muri president kandi afite platform iri big. Kwera ko muri govuga ngo umuziki rwa matera imbere mukavuga ngo umuziki watera umuziki watangiye kuri fondation mbi nta hantu uzigira ugera. Niyo mpamvu uzabona ibyo bihembo tukamenya ahantu mwabikuye. Niyagura ama radio indirimbo zari zirimo studio abantu twaje dukora zivanwamo zirasibwe. Ndakubwira bita bomba producer bomba akakaya muri radio station nta hantu bagira gusanga indirimbo ya bomba. Piano the groove man akakaya ntabwo wajya mu radio usibye abastari astari ajya akorera ajya mu cyaro nyine ajya musanze gufata za kajuga ngo ajye kuzirega. Producer vava Inyamirambo muramuzi neza Vava Pro. Vava Pro arahari ariko uzabinze ubuzima bayo mukuntu Vava Pro abayo. Ndavuga producer zo The Funky Man byagenze bitese. Ndavuga abantu nka Papito ko bakoze imiziki myiza bitewe nuko abantu bari kumwe nabo batigeze babakizere barabasibisha bakora ibishoboka byose ngo bavemo.
aka kanya mwavutse mwumva umuntu itanoresa umwana avutse mva noresa kanya tarimo aramwumva ese cyo kanoresa ari kuvuga imisi myiza cyane noresa kutamaguru sakumujyana hariya ajya kuri gukorana korabo cyase ganira n'undi mwana bari kuganira cyase ngamuririmbire bakore korabo ije ndikubwaye n'ibintu ngiye mfite cyase bice ngo akore live nta live ya noresa fuck Mwana ibyo uri kubona ngiye mfite anga amarira mfite urumva ino kubera akavukira bro ibi ngiye mbikora kubera ko mana urukundo ngiye mfite yabantu nta muntu ngiye ndijya nituri neza ngahinyishyure gusomenye neza ibyo mu murakora mana igihe kizagaruka manega kizabagarukira bro ngiye nago nimbura mukoro bro ngiye mfite career yanjye even nibigano mukoresha anga sound mukoresha ngiye nazibahaye ubyemereje ndi nagarukuye ngiye nabasupportize buri kimwe mana cyose bro Nuko muvuga amagambo ngo rubyiruko ngo twataye muco abagiye bakirwa bavuga ngo turimbura mukoro biterwa n'abantu basenye amafaranga muri game nyarwanda babatinganye bakahereza abantu kwe gufashwa uwemeye ko bamurongora bakama amafaranga gakizwa mu bukizwa bwabo wumva iki bita foundation muzicyanga ntago ndi kuvuga ibikoba ko nabize abagiye bavuga ngo rwa giswaku bakibyaramo babaje cyane bavuze ko rwa giswaku iyo nkuru yari igihu ntago nigeze mupima gusa ariko iyo nkuru yaravuzwe Imaze kuvugwa bakti ndaje kumva ngo yabaye munyamakuru. Umunyamakuru wavuyemo byatumye byarabandi baranka batayikunda. Ndakubwira ngo bitayago. Yago yaje ameze nkawe. Ikintu cyambaje kuri abakiguri nka amafaranga yange ngewe. Ngazaje akizikaze gatana amagambo kuri game hanga irandana na yavuze irandarwa n'igiswa kugaswera. Wo ninde? Jackie. Yaragukora. Gifite urusoro meza kuriya. Isuro irwaje yaritobora bro ngende gangster nushaka kuzambara ndi gikara. Nta gusura gwa meza gutyo hari umuntu waguswera. Ninde? Wowe je ntago ntuye amatwi bro je nacyari clean OG umusatsi ufite angahano w'Imana ndemanye nta numuntu wabona ufite umusatsi dread ingana gutya urumva yose ireshya gutya urumva ataragiye muri gereza no bagosha umusatsi nubwo mwari ufite umusatsi meza gutya uzimyaka umaze nguyu uzimyaka amazi nyina gera muri gereza ntazi ibyo bintu wirwa mu binjinja we dumba no gitekereza ikintu bituburasta cyo banzwe n'umutima mwiza ahantu uva kuko nge nana kuzimisha bro ndakumva kavuke kavukira anga bigatuma ngaruka kuri umuntu baremye bivuye mu bugome bwabo fata ku mavuta Sengabo Jean Bosco uyu n'umunyamakuru wakoye kiga ama televiziyo menshi mu Rwanda anga menshi se nangaye yese ko ngubaze la televiziyo akoraga yari yawe flash se ya televiziyo se yari yawe oya abanyamakuru bajye bashyira hara kuri televiziyo n'abanyamakuru bazi ko afite ubushobozi kandi muraneza Sengabo Jean Bosco afite impano ko yavuga makuru Azi kuvuga makuru neza pe ryo ndabiza ariko impano yarangirije asigerwa umva nyuma yako yakoreye umuziki mwiza urumva asupporting abantu byarangiye abantu yasupportinze bitewe n'umugome bari barabahaye kuva mbere hose batiye impano yabahaye Jean Bosco muka yange y'amadeni undi mideni eh ikomereza Sengabo Jean Bosco fata ku mavuta undi mideni Mbere gutekereza kwaje kuri televiziyo urumva nkiriya urumva Mbere gutekereza kwaje kuri televiziyo nkiriya Sengabo Jean Bosco ubyumve neza Mbere kuvaje kuri televiziyo nk'abantu 55 EM urumva ahantu afite cyano nkiriya ukaza kuvuga amagambo ameze kuriya ngo ni aramo kagize umuntu uvuga ngo 155 EM kandi tuzi neza ko 155 EM uburyo yibaswe mu buryo yagikoramo ntago ari bwari bushimishije ikiraga cyo cy'amafaranga Unyitewe ndako nyenye ariko wowe warukenye kundusha kwera ko wanantanze muri game byo kuvuga ibi bintu. Waranarije wanarize neza usanga abanyamakore mu Rwanda hanga nta kalibura afite yo kubakora ibintu bizima. Uravuga ati ibintu bari kubaka yubakiye kubutinganye ndabyanze n'umwanda. Urabikora turanabikunda ariko nyuma yaho abakire baraje nka coach Gael ngaba VIP sha. Urari umu VIP ariko numu naje kwa VIP ntago nyine uvuga pinga buri araza kuri kibiti note arafata ngo mugiri yawe bofata yuriya yifaso ajya kubaka niya arana amafaranga ariko amafaranga nkara nawe wagira utere uko ufite ikintu kinini mana wagira akakirongora kagwa amafaranga uzabaza niwe warabyanzira hamagara umukinanga cyaho aguru kivugira kavukire imbaraga zacu imara kugira kavukire zikamara gutera imbere uzaba uri gukora muririmba neza Scott Gael ntago mwitayeho imbobo kuri nge ni imbobo uriya nta amafaranga yenge nkeneye Jedi cyakoze uratsikije ukuntu wakusura muri gamafaranga man uyu muntu wavugaga amagambo urwangaruka murenga nganga 155 bamufashe amafaranga miliyoni zigera kuri nkeshesha twaraza gukita mu mazo Sengabo Jean Bosco
Miliyoni zingahe zigera kuri 3 bamukuta mu maso ati fata ijo ngivyo n'amakuru njye nikora ku mpande ndafite neza ijana igihe cyabaye ni kimwe yahise agerageje muri 155 VM radio yabo bafunguye na interview zabo zirahari ari kuvuga ngo nuramuka uvuze 155 VM ngo ndaze nje tubonane wigize grenade ngo no guturitse nguzi kenge tutabivuga se interview zirahari nyuma wa na DJ Brian mugeranye kibazo byanjye tutaje kuvuga ngo nabantu bagiye basupporting ngo nabo ni bibazo kuko umuntu wese uri mu Rwanda anga umuziki wa 155 VM awugiye mansa ikibazo awugere ikibazo bari abantu n'abantu afite amafaranga ariko amafaranga yabo birasanga genese y'abana bari mu Rwanda anga bafasha abantu bagiye bakora ibikorwa byabo ntago muje gufasha impano zari ziri hasi ibimo muririmba by'ibisade by'ibisade muri kuririmba bari kubaka kakanya birimbirwamo n'abakire ntago umuntu nka Dioro yasanga biririmbiremo Dioro nabeshya kwamisha Dioro kwami nsuza n'umwana bitari zine kente muri Karabaye bro namaze kumenya yuko ufite talent itabaho kabisa ndashaka kujya tuganire sibyo bro kavukire bro fasha mugenzi wawe utafite ikintu kimugendeyeho nta kibira gutwara ubutabera n'ubufasha ni ikintu cy'ingenzi umuntu afata mugenzi akamukinagaza imyaka 5 igashira ubu ngo babakinagaje agiye kwiga system nshyashya agiye kuzana akarimburamo abantu bose ari abazaza n'abagiye kuza muri generation yindi navuga zo drop yaguruka ozo trap ngowe ngo minsi bice ngo batangiye kugira umutinganye fuck you chakafela you know the drill abantu nkatwe mwatwanze mukitubona mwagiye kora umuntu abantu bakuguye uravuga ngo uraguruka buri kana buri nguni bara n'abantu bafite imana yo gusetsa kuva na kera bose baze mu rusano bose bashaka kugira ngo barebe neza ko babona tace bari kuki atajya muri jazz comedy ngo bamunganye hari buri kantu hariya muri jazz comedy maze murebe neza iracano zabo ukuntu ziteye nakubwiye yuko iyi cano ya Mika bita ngo 3D TV urumva uyu bita Mika uyu ni umukire Mika ibaza umuntu afashe umunyamakuru wakora kuri televiziyo akamukura usenga Jean Bosco akamuzana kuri YouTube channel biriya bivuga ubushobozi bw'amafaranga muhire bimaze kuba amafaranga amaze kuboneka aramubwira ngo rimbura nabitewe nuko yakuze nabi yagize amahirwe kugira ngo umustari bimugoye byaranze araza ararimbura uzi umuntu ahereho ni umuntu utarumvikana nawe wese utarigeze afashe kugira ngo bumvikane yaramurimbuye undi mama deni mani wowe senga fata ku mavuta deni indi kirubanza urebe neza ko hari abona gukeneye hingikira urebe neza ku iyo mpano ufite wayikoresha mu byiza kuko aka kanya ndi kuvuga ngo abanyamakuru bagiye babahanzi bikarangira binanze bakajya ku mpande ma televiziyo ndi kuvuga ngo bita ngo ariko abuze kugera ku televiziyo uramubwira ngo niba uje muri system yacu turakubita amafaranga urasimamye neza ko bamurongoye ariko bamuzamuye ku televiziyo kugira ngo urumva ave mu bubo baze kumuha aze hari abaganire iyi system ikintu yubatsemo ni ikintu kimwe cyangwa politique urumva harimo abanyapolitike harimo n'amafaranga harimo n'ubutinganyi simamenye neza ko abana bose bagiye bazamuka urumva bafite ibintu birenze bagiye bakora ariko ababikoze byose bikagira icyo bagezaho bagiye batsikamira abandi ndakubwira neza ko urumva tumwanya ukareba umuntu ukanda subscribe cyangwa ukareba ikiganiro cya Jackie iyi ndaye idafite ikintu kimwe ikora hakaza n'urubuta ngo profete ngo nuze ngo rwabanye rimo rorongora ngo abantu bose ngo rubarongora bashyira miramboro yarwo meze nk'umuhini umva nkubwire gasukwere ibi bintu mugomba kumenya yuko ibimo murakora bigomba kwangiza abantu umwana wese amaze kubona birano ko bikorwa agomba kuzana avuga ngo ndi ndaye kuva mwaza ni ndaye kuri televiziyo cyangwa kuri media nyarwanda reba ndaye zimaze kwagurwa ukuntu zingana abakobwa bose baravuga ati boro yanjye ndayijyana ku muhanda bayirebe mvuga ukuntu njye mbikurikirana buri mwana wese ashaka kugira ngo abe indaya kandi ibintu biri kureka sosiyete nyarwanda abanyamakuru mugahaguruka mukagemera amateleviziyo mukavuga ngo umuziki nyarwanda urimo atera imbere wowe muziki kavukire aho turi mwadushyize inyuma n'umushaka kutumenya kubera ko twamenye neza hano amafaranga mwagiye muyabona mwakuye mu busambanyi imana mu buswera ibi byo kuvuga ngo urafata umuntu ngo ni indaya ngo ni umutinganyi mufate inshuti yawe narekane nkubwira ngo irade bita ngo ke mu gihugu cya zamonda munyihanganire ngarutse kuri Sky TV Entertainment ahangaha ndabona ushobora kurafungirwa irade bita ngo ke umva bikubwira na oya irade bita ngo ke yo mu gihugu cy'azamunda bakina indi mugoroba mu gitondo kujya nimugoroba ariko uyu muhungu ufite ijwi ry'abagabo nini ry'igituza cyane n'ubenye amateka bamuvugaho sinana kuvugaho sinzakugwa batazanamfunga abahungu babonye aragucurika akaguswera nta mikino
narakubwiye ngo abantu b'abinfluencer ngo ubona bakazuka boso ko internet ibintu bakora abantu n'abasherisheri w'abantu kugira batinganye wowe mustari wese gahaga amafaranga mu buryo tazi baramuzibisha kugira atazagira ikintu avuga kuko nakubwiye kuri tavuga ngatandukanye ara n'amafaranga bakubisa asubuga ngo fata kimwe gicaye kindi kiruka kiri canga babaje cyagurumbikira avuga ngo gutavuga ngo nagujye senyuka niko nta kintu bagwaye somenye ito byarageze gripe nago amenya byabere bulldog amakure murayaza dog ngiye nago nkwanga kandi singiye mansi nyarje n'imboga uri umuntu w'inyamirambo rikavukire nawe ariko nureba neza ugasanga ibintu bakuvugaho ndi kubeshya uzaga kugenda umuyomoze kuko ngiye narakwisange nkuze na beat yanjye njye bwanje twa turi muri GMC ndi kumwe na Jean Varija umva mbikubwiye ndi kumwe na Jean Varija ibyo narabizi neza daboye ndiye nabikubwiye maze kuba beat yanjye arambira ngi beat ni nziza ngazaririmba kuva nayo mereza nagugeza garuka mana nguri kunda traskayitu ngo ndumbe agupostinze ni nada posting siko ndi ndaye posting uri akarushaka nose bamubonera yego nuko bimeze unyange warambana inzu kirano hose gusa ari kumenye neza kavukire ni wambona reka tujye kumusozo wijya kumusozo narakubwira ibintu mwaje mukora indaya zose zaje izageze muri game bwa mbere zamaze gutera imbere ndahera kucyo bita ngo vixin mu ndirimbo ari yakuru ukora no mukinyi wa filime naga naga nyuma yo kubakubwire ngo indirimbo zawe agiye gukoramo zose zamenyekanye bite nuko bita ngo show face director ari umuntu wakuba hafi cyane nabandi ba producer nka ba Faizo byarangiye aka kanya bagenze bere nari mumeze nkaho murekuranye kigihe harageze umuntu bita ngo uyu nguye bita ngo Shadiba kire kwa guteza amatrone mu gahuru Shadiba wa guteza amatrone mu gahuru mama amatrone muri karaba izo umuhara gufite mana ndi kukubwira aba n'abantu bagiye bangizwa na societe bagiye bakuramo itewe n'uko ibintu byagiye bihindugurika ntago nshaka kugira ngo umwana muri karabaye wese ibintu bizambeweho urumva niba ushaka kugira ngo umenye neza ibyo ndi gukora ujye njye kuri channel bita ngo Nyamirambo official ndi kuri shyiraho abana bose ngiye nikushaka kuri present nka ntacyo nakimwe ngendeyeho sindi tayikuni ngiyewe sindi tayikuni sinje mu gatwiko niba uzi gushaka gukunda umusinyarwanda ngiye njye kuri Nyamirambo official ukane subscribe cyangwa usuje ku izina entertainment ukane subscribe ibyo birahagije bro muhire ndababaye aya nibyo tabona umuntu anasinzira wagira ngo ndavuga ntago ndakubwiriza wowe kandi nimba warazibye bize kandi mu gukumva warazimaze da niba ushaka kugira ngo urikene kuri Instagram wajya kuki bita ngo Mike Mob official urumva nimero yange ni yandi 0785 99 48 32 yego Mike Mob official kavukire waya uwo turasoje wakoze cyane turagushimiye Nago nshimwe ndabizi uri kuvuga ngo turagikura he cyatukinigire he dabanze